Yes, Afanezwa, barongeye kwifuriza ibihe byiza cyane aho muherereye hose mu nce z'igihugu zitandukanye. Ubu nongeye kubasuhuza. Ubu tugiye kwinjira muri ekipe ya siporo, mu bibyutse muri Rayon Sport. Ariko bimwe mu byo tugiye kugarukaho ni inama yabaye ku munsi w'ejo. Yari iri kwiga ku biki? Ese yari gukusanya ibiki? Ibyo uraza kumenya ibyo ari byo. Muhire Kevin arahari kabisa muri Rayon Sport, araza kubakinira, nta kibazo rwose. Ibintu bimeze neza cyane muri Rayon Sport kabisa. Ndakubwira ku munsi w'ejo impamvu abakinnyi babiri batasinye kandi byari biteganyijwe ko bari gusinya ku munsi w'ejo. Byari likely ko bagomba gusinya ku munsi w'ejo. Ese habaye iki? Byagenze bite kugira ngo wenda aba bakinnyi batasinya muri Rayon Sport ku munsi w'ejo? Ariko ndakubwira ni inkuru nziza iri muri Rayon Sport kuri uyu munsi kabisa. Ibyo byose ngiye kubi nabirambura kabisa. Kadimu Ndiaye nawe yasabye imbabazi abafana ba Sport, ababwira ko abafitiye ibyiza kurushaho wenda. Yabwiye ko afite ibyiza kurushaho Kadimu Ndiaye muri iyi saison cyangwa se muri iyi phase retour igiye gukurikiraho. Yabwiye abafana ba Sport ko afite ibyiza cyane. Yes, ubwo tugiye kuba twabirambura muri iki gitondo, turebe hamwe ibyiza bishobora kuza gukomeza kuranga ekipe ya Sport mu rugendo rwo gutwara igikombe. Right, mube muhari, mube mugumye hano, ubundi mbabwire n'impamvu ku munsi w'ejo abakinnyi batasinye, urayimenyera hano. Yes, nize ko mujyari mwese kabisa. Nk'ibisanzwe nagarutse kabisa. Utarakanda subscribe, nakandi subscribe, ubundi twinjire muri murera yanyu kabisa. Ekipe y'ubururu n'umweru, ndetse kabisa ifite amazina menshi meza cyane, ariko yahimbwe n'abakunzi bayo n'ubundi bayikunda cyane. Right, ubwo niyo tugiye kuba twakwinjiramo. Muhire Kevin, right, nyuma y'ibiganiro byinshi yagiranye na perezida wa Rayon Sport, amubwira ati: "Rero wa muhungu, urabona ko igikombe dushobora kugitwara, urabona ko bimeze neza cyane, ibintu biraryoshye." Aravuga: "Turi inkingi ya mwamba muri ekipe ya Sport, kandi nta yindi kipe wakiniye mu Rwanda ngo wishime cyangwa se uyigiriremo ibihe byiza atari Rayon Sport." Ubwo urumva ko rwose kuguma hano waba ugiriye neza abakunzi batari bake mu gihugu rwose, bavuga ko ari miliyoni 6 z'abanyarwanda. Ubwo muri Kevin nawe rero, ubwo nawe aza kubitekerezaho, ababwira ko rwose arahaguma nta kibazo, cyokoza ashobora kuzagenda mu kwezi kwa gatandatu mu mpeshyi. Ubwo abafana ba siporo, Muhire Kevin arahari, ejo yakoze imyitozo. Ubwo icyo nakubwira nuko rwose ibiganiro byagenze neza na perezida wanyu Tade. Ubwo Muhire Kevin araza kubaterera icumi neza cyane, kandi ubwo alright, ni muri Kevin rwose wari wakamishije, ariko nyuma yo kuganira na perezida byagenze neza cyane. Asongera ngo byari ibyo ngibyo ku musore Muhire Kevin kabisa. Reka turebe ko twakwinjira kuri aba basore. Abasore bari bateganyijwe, byari biteganyijwe ko bagomba gusinya, ni abasore babiri barimo umunyakongo Braza Eli Anzono ndetse n'umunya Guinea Bissau kabisa. Umunya Guinea Bissau we mumenye ko rwose we ntago yaje gukora test, yaje gusinya. We nta nubwo yababwiye ko atagera mu kibuga atarasinya. Mbese nyine ibyo bazayibonera mu kibuga nyine kuri tapis kabisa, niho ibyo bazayibonera. Ntiyakora imyitozo atarashyira umukono ku masezerano, ibindi bazadiringa nyuma yamaze gusinya mu kibuga. Ubwo undi wagerageje gukora akantu k'aga test ni Eli Anzona. Uriya mukinnyi we Robertinho rwose mwagiye mubyumva, umuvugizi wanyu ngira ngo ni Wasiri, yababwiye ko rwose ngo ni umukinnyi rwose umeze neza cyane kandi wagaragaje urwego rwo hejuru mu myitozo. Robertinho yaramushimye cyane, yaramwemeye, kandi nanjye umuntu wampaye amakuru yambwiye ko ari umukinnyi rwose, ari umukinnyi Rayon Sport ikeneye kurusha uko yari mukeneye kabisa. Ngo ni umukinnyi kandi mwiza cyane, namwe ni umukinnyi mwiza cyane uzi gucenga, afite skills mu maguru, ashobora kwanima je, ashobora kugira gute, ashobora kuba afite umuvuduko, arihuta, ntabwo ari umuntu uremeye cyane nka Asana n'umukinnyi wakinaga. Rwose ni umukinnyi ukomeye cyane, aza kubafasha cyane. Robert Nyese amubwira ati: "Rwose genda wowe wicare rwose utuze ugarame rwose, uje urareba abandi ukuntu bakora imyitozo, wowe rwose twagukuye muri ibi bintu bya test." Ubwo rero ku munsi w'ejo icyabaye ni uko rwose bari bashaka kugira ngo aba bakinnyi uko ari babiri babatangarize rimwe, babishyuriye rimwe amafaranga yabo. Ubwo rero amafaranga y'aba bakinnyi ntabwo ari yuzuye neza, bari baragira ngo bayashakire rimwe, ubundi bagere gute, babishyurire rimwe, ubundi babatangaze uko ari babiri, ubundi bose. Ubwo rero niho ndaza kubabwira iby'inama, icyatumye iterana n'ibyavuyemo muri iyi nama. Ubwo ndababwira n'igihe bwose bashobora kuza gusinya aba basore muri aka kaganiro gatoya dukoze. Ubwo byari ibyo ngibyo kuri aba basore. Impamvu ku munsi w'ejo batasinye nuko rwose bari Rayon Sport yagira ngo ibatangarize rimwe uko ari babiri bose, kugira ngo rwose abafana ba Rayon Sport mumenye uko bihagaze, ubundi hasigara ibigendanye na Asana Innocent. Ubundi rwose ubwo bari bagira ngo bamanze bijyanye amafaranga y'aba basore bose uko ari babiri. Iby'inama rero yo ku munsi w'ejo, ngira ngo inama Perezida Tade, ntago izi nama ziri kuba muri siporo, ntago ari iz'abantu benshi cyane. Abatari kuza bari kubahamagara kuri phone, bakababwira ukuntu biteye muri iyo siporo ndetse n'uburyo bakomeza kwiyubaka. Rero ejo habaye nyine ako kantu k'inama, baravuga bati: "Abakinnyi dukeneye ko basinya." Bimeze bite? Baravuga bati: "Rero tugomba gushaka amafaranga, ubundi abakinnyi bakagira gute? Bagasinya." Ngira ngo nababwiye ko rwose n'amafaranga yavuye muri ya nama ya fundraising niyo kwishyura abakinnyi amezi 2, ntabwo ari ayo kugura abakinnyi. Ubwo rero Rayon Sport bagomba kwishakamo ibisubizo, bakagira gute? Bakaba bakwishyura abakinnyi. Kandi ntago abakinnyi rega ntago bahenze cyane. Umuntu wambwiye amafaranga yabo ntago yambwiye neza, ariko ntago bahenze cyane. Ntago barenze, ntago bahenze cyane ku buryo ntago barenze miliyoni 35 uko ari batatu bose, miliyoni 40 gutyo uko ari batatu bose zibagabanyije. Ariko ndagira mbabwire ngo right, iyi ekipe ya Rayon Sport ejo bakoze inama, baravuga bati: "Bimeze bite?" Ubwo rero bakoze iyo nama begeranya, bari kwegeranya amafaranga, na n'ubu baracyayegeranya, na n'ubu tuvugana. Bamwe bari kugenda aba diaspora bababwira bati: "Nanjye mfite miliyoni 10, reka mbahereze mugire gute? Mwiyaranje." Ariko bimeze neza cyane muri Rayon Sport uyu munsi rwose sinzi ko nabibabwira. Uyu munsi rwose ntabwo nzi isaha amafoto araza kugira hanze, ariko byo byarangiye n'ubundi nabikaze cyane. Ngira ngo ni ibintu bizwi cyane. Uyu munsi rwose, right, turaza kubona ibyiza muri Rayon Sport, kuko n'ubundi isoko riraza gufunga uyu munsi ku isaha y'isaa 4 z'ijoro. Urumva ntawe ni ugutegereza amafoto yonyine tu. Right, ubwo nabwira ngo afane siporo musigarane ibihe byiza cyane. Byari ibyo ngibyo muri Rayon Sport kabisa.